Hello friend and family, ndabasuhuje mwese. Umeze mute? Njyewe meze neza. Uyu munsi ngarutse hano, ngarutse kuri channel yacu ngo tuganire, turaganira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Ariko mu kuganira, ngiye kuba nkora ka makeup, hanyuma turajya tuganira. Ndi kujya nkora makeup. Ikintu na cya mbere nifuje ko tuvuganaho ndi kumwe namwe, ndashaka kumenya ese mwebwe iwanyu muhindura amashuka ryari? Amashuka muryamamo muyahindura nyuma y'iminsi ingahe muyaryamamo? Icyo kintu nifuje ko tukivuganaho, nkababwira uko mbyumva n'uko njyewe nyahindura. Mbese turavuga ku kintu kijyanye n'amashuka n'ama esime dukoresha, twibaze ngo ese tubihindura ryari? Ese amashuka wowe uryamamo iwanyu cyangwa abandi bantu baryamamo ba mu rugo iwawe muyahindura bimeze gute? Njye rero ukuntu mbyumva n'ukuntu mbitekereza, numva ko amashuka turyamamo twakabaye tuyahindura ukayaryamamo ku munsi wa mbere, wa kabiri n'uwa gatatu, noneho ku munsi wa kane ugahindura amashuka ukayaryamamo. Tuvuge niba ushashe amashuka yawe ku wa mbere, ugomba kuyaryamamo ku wa mbere, ku wa kabiri ukayaryamamo, no ku wa gatatu, ku wa kane ugahita uhindura amashuka. Ni uko nguko mbyumva. Sinzi mwebwe uko mubyumva cyangwa uko mubigenza, ariko numva umuntu atakagombye kurenza iminsi itatu ngo afate umunsi wa kane akiri mu mashuka amwe. Numva twakabaye duhindura amashuka ku munsi wa kane. Simbizi mwebwe uko mubigenza, murambwira muri komenti, ariko numva twakabaye duhindura amashuka ku munsi wa kane. Gusasa se bwo musasa ryari? Iyo mubyutse iwanyu musasa ryari? Mubyutse mu gitondo mugiye mu kazi, cyangwa se niyo waba ugiye gukora akazi ko mu rugo, musasa ryari uburiri mwarayemo? Njyewe rero ukuntu mbyumva, numva uko mbigenza. Njyewe ndabyuka nkafungura amadirishya, cyo cya mbere. Iyo mbyutse ndabanza ngafungura amadirishya y'icyumba ndaramo. Namara kuyafungura, byanze bikunze hari utuntu mu gitondo iyo umuntu abyutse hari utuntu ahugiramo: gutegura abana ku ishuri, kubaha icyo bagomba kunywa, niba bakaraba bagakaraba, ukabafasha ukababa hafi bakiborosa, niba ari ibintu wandurura ukabyandurura mu nzira ukabikuraho ibyo ushaka kwandurura, yaba ari aho mwaririye nijoro, yaba ari ibindi bintu ushaka gukura mu nzira. Noneho mu gihe uri gukora utwo tuntu twose, gutegura abana, kwandurura ibintu bimwe na bimwe, ugomba kuba wafunguye amadirishya, yaba ari aho abana baryama barara, yaba ari aho wowe urara, waba uri bujye muri dushe. Ugomba gusiga kujya muri utwo tuntu twose, niba ugiye no kuva mu rugo. Wagize wa
wabanje gufungura amadirishya yaho uryama. Iyo urangije rero njye ukuntu mbigenza, iyo ndangije gukora utuntu twose nshaka gukora, gutegura abana, kujya gukora utuntu tw'amasuku, mita mva muri dushe nkisiga nkambara, narangiza nkajya gusasa. Ariko hagati aho mba nasize, urabona iyo ubyutse amakuvureri amashuka urabyorosora nyine ukabikuraho, ukabikuraho ugasiga nyine uburiri wabudegaje bitagaragara nk'aho bushashe, wabivanyeho wabyorosoye ku buriri. None iyo ndangije utwo tuntu twose mbyukiramo, mita nyine noneho njya gusasa. Namaze koga, namaze gutegura abana banagiye, ikintu nkurikizaho ni uguhita njya gusasa hahandi naraye. Ariko hagati aho nubwo ngenda nkahasasa, mba nafungura n'amadirishya y'indi nzu, y'inzu nini yose nkafungura amadirishya, kubera ko buri iyi nzu ni byiza ko iyo bukeye uhita ukuraho amarido warangiza ugahita ufungura n'amadirishya. Tukiri ku kintu cyo gusasa rero, ubwo mita njya gusasa nyine nk'uko mbibabwiye. Ndangije gukora ibintu by'amasuku, gukora buri kintu cyose, numva ngomba gusiga nkoze mu rugo, mita ngenda nkajya gusasa. Nkasasa bwa buriri, abana kubera baba babyuka birukanka nabo nkabasasira. Narangiza nkabona kugenda. Narangiza nkabona kugenda uburiri bushashe. Ikintu rero cy'amayesuime cyo cyifashe gute? Iwanyu mwebwe ibintu by'amayesuime mubihindura ryari? Amayesuime mukoresha iyo ufashe esuime ukayikoresha ifuze imeze neza, uyikoresha iminsi ingahe kugira ngo ukomeze uyikoreshe? Esuime rero njyewe ukuntu mbyumva n'ukuntu mbibona n'ukuntu muri njyewe no mu muco wanjye mbyumva, esuime ugomba kuyikoresha iminsi ibiri. Niba ku wa mbere wafashe esuime ifuze, ku wa mbere urayikoresha uyihanaguze, no ku wa kabiri, hanyuma ku wa kabiri ninjoro uyitrampe mu mazi, ku munsi wa gatatu uzafata indi ifuze. Numva esuime umuntu atakagombye kurenza iminsi ibiri ayikoresha. Wakabaye uyikoresha, niba uyifashe ifuze ukayikoresha ku munsi wa mbere ndetse n'uwa kabiri ugahita uyifura. Ikindi numva esuime yo mu maso ku badamu, cyane cyane mwakagombye kugira aka esuime ko mu maso cyangwa utu esuime nka tubiri cyangwa dutatu ku wabishobora, ku buryo ako wihanaguje uyu munsi uhita ugahindura, ejo ntazaba ari kongera gukoresha. Kubera ko buriya uruhu rwo mu maso bisaba kurwitondera, ntago ari ugupfa kwihanaguza ibintu byose tubonye. Esuime rero igomba isanzweho ku mubiri usanzwe, yaba iz'abana, yaba iz'abagabo, yaba abagore, ntago zigomba kurenza iminsi ibiri umuntu azikoresha. Umuntu yakayikoresheje ku munsi wa mbere n'uwa kabiri
ku munsi wa gatatu ugafata iyinde sime ifuze imeze neza, ya yindi mukayitrampa mukayimeza. Ntabwo ari byiza gukoresha esime ngo icyumweru gishire ngo ikindi gitahe. Impamvu mbivuze ni uko mbizi ko hari abantu bakoresha ama esime igihe kinini cyane. Twikubita agashyi rwose, esime ntabwo ikoreshwa iminsi irenze ibiri. Amashuka nayo turaramo ntabwo agomba gukoreshwa iminsi irenze itatu. Ku munsi wa kane ugasasa ayandi mashuka. Ntabwo ari byiza gukoresha amashuka iminsi irenze ibiri. Iminsi ibiri rwose ibihagije ku mashuka. Iminsi ibiri ibihagije ku mayesime. Hanyuma hagakurikiraho gufata iyindi esime. Ntabwo ari byiza rwose gukoresha esime imwe igihe kirenze iminsi ibiri. Abantu mwajyaga mukoresha amayesime igihe kinini rwose mwikubita agashyi, ntabwo aba ari sawa gukoresha esime igihe kinini. Kuko iyo woze ugakoresha esime iminsi myinshi ntacyo uba ukoze. Imaze iminsi myinshi nta kintu uba ukoze rwose. Ibyiza ni uko tumenye yuko gukoresha esime bitagomba kurenza iminsi ibiri. Ndumva rwose icyo cyumvikanye. Nubona ubushobozi niba wagiraga imwe, uzashakishe ukuntu wabona iyindi, nibura ujye uzisimburanya ari ebyiri. Amakuvureri yo noneho nayo tuyavugeho. Ese amakuvureri uryamamo iwawe uyikoresha muyiraramo iminsi ingahe? Ukuntu mbyumva rero njyewe, numva kuvureri uko njyewe mbikora n'imyumvire mfite nuko numva twakabaye tubikoresha, numva kuvureri byanze bikunze ntabwo umuntu aba akoresha imwe, akenshi aba afite ebyiri cyangwa eshatu. Ubishoboye hari n'igihe ashobora kugira n'eshanu akoresha asimburanya. Ni ukuvuga ngo kuvureri ukuntu mbyumva, numva kuvureri wakabaye uyikoresha icyumweru kimwe ngo ni iminsi irindwi. Noneho kubera ko hari igihe kuvureri ziba ziremereye pe, iremereye ku buryo kuyifura bisaba kujya muri dry cleaner cyangwa se bikagusaba gushaka abantu bagufasha kugira ngo bagufashe gufura neza kuvureri. Numva rero wakabaye uyiryamamo iminsi irindwi, noneho ku munsi wa munani ugahindura kuvureri ugashyiraho indi. Niba uryama muri ya yindi iremereye cyane kabisa, ya yindi ubona ko kuyitunganya biba biteye ubwoba, yifate uyishyire ku kazuba, uyishyire ku zuba nk'amasaha atatu cyangwa ane. Ya yindi wari umaze iminsi uraramo, nurangiza uyibike. Ubwo wayirayemo iminsi irindwi, nurangiza uyifate uyibike, ube warakoresheje indi. Noneho wongere ya yindi nshyashya wafashe ifuze, nayo uyiraremo nk'iminsi nibura irindwi. Noneho cyangwa itanu, ubundi ni itanu. Muyiraremo ya yindi warayisohoye uyishyira ku kazuba nk'amasaha atatu, urayibika. Noneho ivamo wa mwuka wo kuyiraramo n'icyunzwe n'indi mpumuro, urayifata ukayibika. Wamara kuyibika wazabona ya yindi nayo imaze nk'iminsi itanu uyiraramo, ukaba wasubizaho ya yindi nayo none ukaba wayikoresha iminsi itanu. Niba utagiye kuyimesa nko nyuma y'iminsi itanu, ujye uyisohora uyishyire ku kazuba nibura
ite umwuka wo mu buriri, ite wa mwuka wo kuyiraramo, hanyuma uhindure ushyireho indi fuze, ubone ku nayo noneho nimara indi minsi nk'itanu uzayishyire ku kazuba, igihe wongeye kuyisasa ntabwo wazayisubizaho bwa gatatu. Nibura urayifata mugahita muyifura iyo umaze kuyikoresha inshuro ebyiri, ariko nibura warayicishije kuzuba mbere y'uko wongera ukayisasa, urayifata ukayicisha kuzuba igahura n'umuyaga, igahura n'izuba, igashiramo wa mwuka w'umuburiri. Noneho warangiza ukabona kuyisubiza ku buriri. Ariko mbibutse ko uyikoresha nk'inshuro ebyiri gusa nyuma yo kuyikura ku zuba. Hari inshuro ya mbere yari imeshe, urangije uyiraramo iminsi itanu. Nyuma y'iminsi itanu usasa iyindi imeshe. Ya yindi wari umazemo iminsi itanu urayifata ukayishyira ku kazuba hanze, nyine igacamo n'akayaga. Warangiza yamara gucamo akayaga, ukayifata ukayibika nanone, ukazayisasa nanone nyuma y'iminsi itanu. Iyo urangije, iyo uyikuyeho noneho murayifura, ntabwo mwongera kuyiraramo iyindi minsi itanu. Murayifata mukayimesa, ubwo ibibaye nk'iminsi icumi cyangwa wenda nka cumi n'ibiri, noneho mukabona kuyimesa. Kubera ko amakuvureri ararushya kuyamesa, ntabwo wavuga ngo urayiraramo ngo iminsi itanu ngo uhite ngo uyimesa. Iyo ari kuvureri nini iremereye, ko hari igihe tuba dufite amakuvureri aremereye, ntabwo rero wayifata mu minsi itanu gusa ngo uhite uyifura. Ahubwo ni kwa kundi nyine nababwiye, mbere iyo uyikuyeho ya minsi itanu yari imeshe, uyicisha ku kazuba n'akayaga, ugasasa indi, ya yindi ukayanura ukayibika, hanyuma ukazongera ukayisasa indi minsi itanu, hanyuma mukabona kuyifura. Ntago kuvureri nayo ari ngo ari byiza ko wayiraramo ukwezi kose utarayihindura. Ntabwo aba ari byo, usanga byakuzaniye umwuka mubi mu buriri, yaranduye, ntabwo rero ari byiza. Ibyiza ni uko wajya uyihindura ukayijyana ku kazuba, ugashyiraho indi, ukazongera ukayisasa iyindi inshuro imwe, ukayiraramo nk'iminsi itarenze itanu cyangwa ine wenda, warangiza ukabona gushyiraho indi. Amakuvureri ntabwo ari ibintu bamesa kenshi, ariko nanone ntabwo ari ibintu byo kuraramo iminsi myinshi cyane. Nshuti zanjye, ikintu cyerekeranye no gusasa nongere nyishumangire, rwose nubishobora uzajye usiga ushashe uburiri uraramo. Bituma wirirwana umunsi mwiza, bituma iyo ugarutse mu cyumba gishashe gisa neza, bituma umera neza, bigatuma umugoroba wawe ugenda neza. Uze kugira ngo winjire mu cyumba kidashashe, ukuntu bitera ubute, ukuntu bitera umujinya, nubishobora uzajye usiga uhashashe, nibyo byiza rwose. Ariko mbere yo kujya ku kazi byaba byiza mu minota ya mbere, mbere y'uko ujya muri dushe n'utundi tuntu, usiga ukoze mu gitondo, ugasiga ufunguye ya madirishya y'icyumba cyawe, ukabona kujya mu kazi, ukabona kuza gusasa uhita wihuta ujya mu kazi. Ntabwo ari byiza gusiga icyumba kidashashe rwose, bigaragara nabi pe.
cyo ntibabwire bigaragara nabi. Makeup yanjye iri kugenda imera neza gahoro gahoro. Icyo ngicyo numva ari cyo nabashakaga kubabwiraho ku bintu bijyanye no guhindura amashuka n'ama esime no gusiga dushashe ibyumba no kufungura amadirishya y'ibyumba turaramo, nabyo ni ingenzi cyane. Hakaza amakuka, nta nubwo ari ibyumba gusa ugomba gufungura, hose ugomba gufungura ibyumba byose by'inzu yose. Na gufungura aho uryama gusa, ufungura ibyumba by'inzu yose ukibyuka mu gitondo, umuyaga ukinjira mu nzu, hakazamo umwuka mwiza wo hanze, hakareka kwirirwa harimo umwuka mubi. Byaba byiza rero amadirishya y'inzu ku manywa yiriwe afunguye. Nzabakorera vlog mu rugo ukuntu biba bimeze, ukuntu mu gitondo bigenda, ukuntu dufungura ayo madirishya, ukuntu dukora isuku mu nzu. Byose tuzabigeraho, nzabereka uburyo tugenda tubikora. Ndabizi namwe murabikora, ariko hari ababa bashaka kubibona, hari ababa bashaka kubireba bakabyiga, ku buryo wenda atabyitagaho bawumva ko ari iby'abakozi bo mu rugo, bawumva ko nyine ari iby'abatantine. Kandi bo hari igihe batanadukorera ibyo byose. Hari igihe ashaka kubyuka agakoropa inzu akarangiza ntafungura amadirishya, ukabona ko ari ikibazo. Ni byiza rero kubikontrola byose, ukabireba, ukamenya uko byiriwe mu rugo, ugafungura ayo madirishya y'inzu. Ukareba ukuntu bigenda neza cyane. Makeup yacu rero nta kinago nigeze mbasobanurira ngo mbabwire ibintu byinshi. Hari indi video muzareba ya makeup twakoze, umuntu uza gusubira inyuma arayibona. Gukora makeup ni ugushirika ubute, ni ugushishikara, ukanabikunda, ariko utabikunda ntabwo wabikora. Nongeraho kandi ka lipstick.
Makeup yacu turayirangije nahanga nyirangirije umva nta bindi bintu byinshi nsigaho ndumva ndekeraho nibyo ni simple makeup ntago ari makeup y'ibintu birenze ni makeup iraho isanzwe wajyana ku kazi wajyana ahantu aho ariho hose waba ugiye kujya yakorohera buri muntu wese ndumva ari iyo ngiyo nashakaga kubakorera ndumva ihagije ni simple makeup buri muntu wese yakwikorera yigendeye ahantu horoheje waba ugiye mu kazi waba ugiye guhaha ku isoko waba ugiye muri pati runaka bagutumiye ni makeup yoroheje buri muntu wese yakwikorera mwakoze rero kunkurikira mwakoze kubana nanjye mwakoze kuntega amatwi naho ubutaha tuzasubira bye.